jyewe nk'akarere uko mbyumva numva kwigisha kwiza ari ukuba kwigisha isomo watsinze isomo watsinze hanyuma iryo watsindiwemo nibura warisubiramo kuko iyo amasomo isomo yuritsinzwe aba amahirwe yo kurisubiramo kuba waba uri umugore uri wenyine cyangwa uri umugabo uri wenyine nyine uri umudivorce nk'uko urimo nk'uko bibaza hanyuma ukajya kwigisha ibijyanye n'imyubakire y'abagiye kubaka cyangwa n'umugore n'umugabo biragoye cyane sinekeza kuba ufite ibintu wakwigisha abantu bashakanye kandi nawe ubwawe waratsinzwe mu gihe abantu bageze kuri finali yo kwicana cyangwa bagahemukirana nemera ko barekana kandi abantu barekanye aho kugira ngo umugore yishore mu busambanyi cyangwa umugabo ajye mu busambanyi arashobora kongera agashaka wemera amahirwe ya kabiri kwaba amahirwe ya kabiri mu rushako se nanjye wenda yemera ariko uwo ni nje hari n'abandi batayemera kuko nyine nayikoze kubera ko byanze narabyakiriye kubera ko byambayeho ariko kandi nanone nta cyiza cya divorce gihari arega areka nkubwe tujya tuvugisha ukuri na amahirwe waho umuntu wakoze divorce afite imyaka 30 25 27 wa amahirwe yuko azarinda saza araho gusa ntago bishoboka ubwo nchatse kuvuga ngo nabavuga ngo babihisemo usanga ari ukundi kuntu babigenza uko babona bagenda ariko biragoye baba tubeshya none na bibaye ngombwa ko arekana n'umugabo cyangwa n'umugore nabwo akongera gushaka niba atakongera gushaka nta n'ukundi yakwigenza ko turabizari nafite uko bigenza akaje jyari ati ndihangana njyewe sinzashaka ariko ibyo akora tutareba ubu ngubu mu nsengero batunze abantu banze gusezeranya batwise ariko batunze abicanyi bakuyemo inda utabara basezeranye ibi n'abagore baza kuri YouTube bakavuga ibi n'abagabo baza kuri YouTube bakavuga akenshi ntabwo ari byo baba barapfu Yes, rekana nyange gusuza aho dukurikiye ni byagaciro gakomeye cyane kugarutse kubana natwe umwanya nk'uyu nguyu ndagusuza aho wabaherere hose ushobora kuba dukurikiye hano mu Rwanda cyangwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda nkwifurize kugubwa neza amahoro y'Imana aganze muri wowe kuri kamera ndi kumwe na Claire Claire shimeye ko njya kukwakira yo microphone ari kirafunze nishimeye ko njya kukwakira murakoze cyane Claire amakuru yandi ndashima Imana Masaka murakomeye. Yego. Se kuki wagiye gutura Masaka? Niho ubuzima bwanyerekeje. Niho nyine niho munagenda ajya ubuzima mwerekeje niho numvaga bunyerekeje isaha ku isaha kandi nabwo nanahava. Cyane ko nyine iyo gikodesha ushobora kubahana ari hose wumva ubuzima bukujyanye. Ubuzima kujyanye niho werekeza. Yego. Kre imyaka umaze kuri social media niki wahungukiye? Nahungukiye. Nahungukiye abantu. Hari abantu bagiye baba twagiye tumenyana. Nyine bakaba bavandimwe bakaba inshuti. Nahungukiye kuba nshobora kuvuga mu ruhame rw'abantu hagati. Kuba natanga ibitekerezo byanjye nanjye bigasohoka bikaba byagira abo bibasha gufasha ndumva ari ibyo ngibyo nibyo uti nibyo ngibyo bye ku ruhande rwawe naho mu rwego rw'umurimo ko uyu munsi uri umuvuga butumwa ndashaka kujya bamenya mu rwego rw'umurimo niba hari inyungu wagizemo cyangwa niba ubona nta inyungu mu rwego rw'umurimo iyo ushobora kuba ushaka kubwiriza ko ku ma YouTube haba ziba zikurikiranwa n'abantu benshi kandi batandukanye buriya iyo wumvise hari ukubwira ngo ijambo ubwiriza ndafashwa ibitekerezo ibiganiro ukora biradufasha nyine urumva burimo kunguka kandi n'Imana ibiri mu nyungu kuko abarimo abasha kuba bakizwa harimo abandi barabapagani mu rusengero bakaba bareka ibyo bakoraga barurimo rero harimo umusaruro yego ubona se kuri YouTube umuntu ashobora kuvuga ubutumwa bigakunda abantu bakaba bakwiyana ibyaha koko birashoboka birashoboka ubona bikorwa nk'uko bikwiriye
bikorwa uko bikwiriye ku buryo abantu bashaka kwihanira ibyaha yego urumva ahantu hari abantu benshi batandukanye byanga byakunda habera ibikwiriye n'ibidakwiriye nabwo twavuga ngo byose bihaca biba bikwiriye cyangwa ngo uko abantu bigishamo bavugamo ubutumwa bwiza cyangwa abahanyura ibiganiro batanga imbuto baherera nabwo twavuga ngo byose ni byiza haba harimo ibibi harimo ibitagenda neza n'ibigenda neza kuko impamvu navuga ngo hari biba bigenda neza n'ibitagenda neza hari n'igihe ujya ubona arabaza kurekarama ku byanyuze kuri social media yego aha hari umuntu duherutse gukorana ikiganiro aravuga ati ariko njye mfite ikibazo cy'abantu cyane cyane yaba hano kuri social media cyangwa n'ahandi baza bakatubwira ibintu bakatubwira uko bikorwa yaba pasiteri cyangwa se n'abandi bantu ariko wasubira inyuma ugasanga ibyo badushaka ko dukora bo byarabananiye birashoboka ko umuntu ashaka kwigisha ikintu ariko we byaramunaniye birashoboka ko umuntu ashaka kwigisha ikintu we cyaramunaniye ariko kubw'inyungu runaka ategerejemo kubw'inyungu runaka ategerejemo cyangwa ikintu runaka ashaka kuri aba bantu arimo kukigisha kuko ubundi isomo atsindiwemo biragoye ko waryigisha abandi ikibuga watsindiwemo biragoye ko ushaka kukigishirizamo abandi ni ukuvuga ngo byanga byakunda kwigisha kwiza ubwo ndimo gusubiza umuntu wakubajije n'abandi bajya babitekereza jyewe nk'akarere uko mbyumva numva kwigisha kwiza ari ukuba kwigisha isomo watsinze isomo watsinze hanyuma iryo watsindiwemo nibura warisubiramo kuko iyo amasomo isomo iyo uritsinzwe haba amahirwe yo kurisubiramo warisubiramo ukaritsinda ukaba wabona uburenganzira bwo kwigisha rya somo uri fiyeri nta kibazo yego rero biragoye kwigisha ibintu watsindiwemo rwose kubyigisha biragoye cyane bo wenda yatanze urugero nko ku buryo bwo kwigisha imibanire y'abashakanye yego atari kugasi usigaye usanga aba divorce aribo batumirwa cyane cyangwa se aribo baza kuvuga cyane uburyo ingo zubakwa kandi nyamara izabo zarasenyutse sinzi impamvu ari njye wemeye kubaza ibi bibazo ariko reka mbisubize kuko ndi n'umudivorce kandi ndi umwe mu bashaka gutanga inyigisho n'ibitekerezo z'abashakanye oya inyigisho n'ibitekerezo bisanzwe yego rero niyo abantu bagiye gusezerana kenshi usanga iyo bagiye kwigisha nk'umubano ku bantu bagiye gusezerana niba ari Rutayisire agiye kubigisha uzasanga ari n'abatanga ubuhamya uzasanga afata madamu we bakajyana kwigisha amakupura agiye kubaka niyo mpamvu ashaka kubigisha ari umugore n'umugabo ni uko baba bashaka gukora kwigisha kuri kote y'umugabo no kuri kote y'umumama hanyuma za kupure zigiye kubaka aba ari abantu babiri aba ari umukobwa n'umusore icyo gihe umusore ashatse kubaza ibibazo bijyanye n'imyitwarire y'urugo ku ruhande rw'umugabo abaza Rutayisire Antoine hanyuma umukobwa nawe ashaka kubaza akabaza madamu Antoine urumva babigisha ari amakupure zigishwa n'abandi pasiteri ariko bari kumwe n'abo bashakanye rero icyo gihe navuga ngo biragoye cyane kuba waba uri umugore uri wenyine cyangwa uri umugabo uri wenyine nyine uri umudivorce nk'uko urimo nk'uko ubibaza hanyuma ukajya kwigisha ibijyanye n'imyubakire y'abagiye kubaka cyangwa n'umugore n'umugabo biragoye cyane kuko sinekereza ko uba ufite ibintu wakwigisha abantu bashakanye kandi nawe ubwawe waratsinzwe njyewe divorce nubwo ndi umudivorce ariko iyo mvuga kuri divorce mvuga ko umugore n'umugabo batangiye kubaka hakabaho ko bihagarara mvuga ko hagati yabo bose baba batsinzwe kuko abantu babiri babana
Ntabwo umwe yaba umunyamakosa ngo ndabe umwe ijana ku ijana. Ukuvuga ngo muri kote y'umugabo haba harimo ibitaragenze neza n'umugore hari ibitaragenze neza kuko no kutihangana ntabwo no kutihangana ni ikosa. Yego. Koko yamusezerana mwa mwarasezeranye uvuga kuzihanganira ibyo byose. Rero kuba bikunaniye nabyo bihindutse ikosa. Nukuvuga ngo ibyo wiyemeje ntubishoboye. Nukuvuga rero ngo abantu babiri basezeranye kubaka abantu bakabaherekeza pasiteri bakasezeranya bikabananira bose baba batsinzwe. Igihe abantu bamaze gutsindwa nacyo kwigisha umuryango baba bagifite mu gihe batari babona andi mahirwe yo kongera ngo babe bakubaka urundi rugo yego. Wemera amahirwe ya kabiri? Kwaba amahirwe ya kabiri mu rushako se? Nanjye we ndayemera. Ariko uwo ni njye hari n'abandi batayemera. Hako njye ndayemera. Uyemera ukurikije ijambo ry'Imana cyangwa nuko gusa mu mutwe wawe? Yego, nkurikije ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana. Niba mu Bakorinto simibuka neza ariko aravuga ngo umwe muri mwutizera nashaka gutana mutane. Kuko namagariye abana amahoro. Bivuga ngo Imana iyo yubaka umuryango ntabwo iba yubatse abantu ngo baryane ivo urabizi ubu ngubu tugeze mu gihe kitameze neza aho ujya kumva ngo umugore yishe umugabo kumva ngo umugabo yishe umugore rero njyewe nemera ko mu gihe abantu bageze kuri finali yo kwicana cyangwa bagahemukirana nemera ko barekana kandi abantu barekanye aho kugira ngo umugore yishore mu busambanyi cyangwa umugabo ajye mu busambanyi arashobora kongera agashaka ariko uwo ni njye mbyemera kandi nanone kuba mbyemera ntabwo bikuraho ko ba bantu bakoze ya divorce hatarimo ko batsinzwe ariko noneho mu mbabazi z'Imana twizera ko naho watsindwa kongera ukabwira Imana mbabarira irashaka kukubabarira ukongera ugakomeza ubuzima yego aba bantu kenshi usanga baza ku bigisha cyane cyane mu muryango baba divorce bo bavuga ko ngo babazaho baba baratsindiwe nuba ngo babazi aho impanuka yabereye akavuga ati dore nge naguhiye ahangaha nawe nuhagera uzamenye ko uzahasimbuka oya ntabwo ari byo impamvu atari byo abantu ufasha abantu bakoze divorce bagera nko mu 10 ukababaza icyagiye gitume urugo rusenyuka ntabwo bakubwira ibintu bimwe hari uwakubwira ngo umugore wanjye yari umusambanyi icyo se gituma abantu batandukana yego hari uwakubwira ngo umugabo wanjye yaragendaga kanwa akamara iminsi ne adataha icyo se gituma abantu batandukana hari uwakubwira ngo umugabo wanjye si yatangaga rasiyo icyo se gituma abantu batandukana yego hari uwakubwira ati mu buriri nta kintu cyakorwaga ntacyo ashoboye ibyo se bituma abantu batandukana rero urumva kuvuga ngo wavuga ngo aho impanuka yawe yabereye urahazi ariko ntabwo uzi undi muntu iyo mpanuka yawe aho yabereye ntabwo uzi ko undi muntu nawe ari cyo kibazo afite njye mbona ni byiza rero ariko umuntu yakwigishije umuryango nawe ari umuryango none se uyu munsi uravuga uti ndi umudivorce ariko se nta mushobora kugira abantu yaba abagiye gushakana cyangwa se abashakanye nshobora kubagira inama ariko nanone inama nabagira ivo njyewe gusa uzacunge ntabwo njya nigisha ku muryango nabagira inama ariko inama nabagira ntabwo ari inama nini cyane inama nshobora kugira umuntu kugira urugo ni ukumubwira niro reka nkubwire nta cyiza cyo gusenya nta cyiza cya divorce urumva kuko nyine nabiciyemo namubwira ni wowe ucyubatse urugo nubwo urimo guca mu bintu ubona bitameze neza ariko gumya wihangane kuko nyuma ya divorce ho n'ibibi kurenza uko urimo kwihanganira aho ngahuri nk'uko ubivuga se uyu munsi ujya wicuza kuba warakoze divorce sinabyita kwicuza kuko nyine nayikoze kubera ko byanze narabyakiriye kubera ko byambayeho ariko kandi nanone nta cyiza cya divorce gihari ibyo ni byo nshaka kubwira umuntu cyubatse urugo mbere yo kugira ngo aruvemo akabanza agatekereza kabiri gatatu ese ubu ngubu ngeze kuri finali yo kuba nasohoka nkagenda
ese ko ndi umugabo ngeze kuri finale yo kuba narekuriye umugore nkajya gushaka uwundi nibyo nshora kubabwira ariko nta bindi biba birenze ibyo nababwira uti umuntu cyurwubatse nabe yihanganye narukomere warugumemo nakiza cya divorce nakiza cyo gusenya nakiza cyo kwinjira mu buzima uri wenyine nagihari ibyo nabimubwira kuko nanjye ndabibona ko buri reka mubwira ivo kurera abantu uri wenyine kubajyana ku ishuri kubagaburira kwishyura inzu ubuzima bw'umuntu busanzwe kimwe ku kindi uwisanga byakunaniye bikanga ariho bamwe na bamwe bahita bishora no mu ngeso zitari nziza urumva nta cyiza kibirimo ariko nanone biragoye ko nabwira umugabo ngo itware gutya umugore ngo itware gutya kandi nanjye nzi ko natsinzwe buriya asambwe ati wowe ko watsinzwe bimeze gute nta kintu wabona umusubizi Mama nakubwiye hari ababyigisha bitewe wenda n'inyungu runaka afitemo bitewe n'icyo ashaka kugeraho cyangwa ari ukwihagararaho hari n'igihe hariho n'abantu bakunda kubazwa ibintu ariko ko yavuga ati naratsinzwe cyakaba yavuga ati iki ndumva atari ngombwa ko nyiganiraho akemera akavuga nyine yego uyu munsi ujya wumva uwasubiza inyuma ibihe urugutari kurusohokamo wakuvuga uti nakwihangana navuga nabwo njya nicuza kuko nyine bye bigeze kuri finale yuko mbona nabishoboye ariko nyine urumva byarambabaje hari ukwicuza hari no kubabara kuko iyo urugo rusenyutse ubupfushije umuryango birumvikana no kubabara ariko kandi nanone nabwira abantu ngo si byiza mu gihe wumva hakiri kugerageza ko ahita wihutira kuvuga ngo urarekanye n'uwo mwashakanye yego uravuga uti habaho amahirwe ya kabiri ariko se aya mahirwe ya kabiri tubare nk'urugero nk'uwo wari uvuye mufite abana kujya muri aya kwinjira muri aya mahirwe ya kabiri ukajya kuvanga aba bana ntabwo byo bishobora kugira ingaruka nubwo uvuga uti ni amahirwe ya kabiri ko byo nta ngaruka zindi zishobora kuba zirimo rega ivode tuba mu buzima bwo guhura n'ingaruka igihe cyose mu isi impamvu mbivuga ushobora kwanga gushaka ngo utavanga abana ariko noneho ukazisanga abana bavanze utanashatse kuko arega tujya tuvugisha ukuri ni amahirwe waho umuntu wakoze divorce afite imyaka 35-27 wamuha amahirwe yuko azarinda saza araho gusa ntabwo bishoboka biragoye nta nubwo bishoboka ubwo nshatse kuvuga ngo n'abavuga ngo babihisemo usanga hari ukundi kuntu babigenza uko babona bagenda ariko biragoye baba tubeshya none ntabwo hari ibintu bidashoboka ntabwo avuga ngo umuntu w'imyaka 27 ngo umubwire ngo kandi urabona ko hasigaye haba amadivorce ku bantu b'imyaka 24-25 ni ingahe abantu barubakaga hadashize n'amezi 5 ukabona bararekanye none se abantu bavuga ngo ntibazongere gushaka ntabwo byakunda ntabwo bishoboka noneho hari n'abandi bantu iyo babonye umuntu yakoze divorce avuga ntabwo ugomba ko njya gushaka cyane abapasiteri ariko bari abapasiteri vo wamenya ko atakongera gushaka wafashe uriya mugabo wenda ntanagire n'ikibazo agira ukamujyana nko muri Amerika imyaka 10 nibwo wamenya umuntu wavugaga ibyo bintu koko yabyubahiriza urumva kuko ushaka gusanga umugabo agiye hanze agasigara mu Rwanda wenyine mu mezi 5 umwaka ugasanga yakoze udushya twinshi utanabara ku buryo uzagira uriya ukavuga uriya ni pasiteri wowe ndavugaga ngo nta mudivorce wemerewe kongera gushaka ugasanga yakoze udushya twinshi muzi impamvu ibaze ko ubu ngubu usanga umugabo n'umugore bubatse ariko umugabo yagera hariya akareba umuntu amaso yonyine agahita amusaba inomero noneho bitekereze wa mudamu babana atanahari bitekereze njye mba mvuga muri kote zombi bitekereze
wa mugabo babana dahari urumva kuko n'abadamu ashaka kugera ari akareba umugabo akavuga ati mbega umugabo we nanaho bitekereze nta muntu umukontorora nta n'umwe uhari rero no kuvuga ngo gushaka ni byiza kongera bakubaka mu gihe bageze amahirwe bakabona bo bubakana ni byiza ko bakongera bakubaka kuko abantu batubatse havamo ibintu byinshi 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 utanabara yego ko ababikoze tuza hano kuri social media tukabatera amabuye uya batera rega nuko biba bitaramubaho ujya ngo byamubaye hose yakongera kuyaterana igihe kimwe se wamuzaniye umugore wari wasambanye hari itegeko rya Mose ryaravugaga ngo umuntu wasambanye bamwicisha amabuye bivuga ko uriya mugabo uriya mugore ntabwo ari we wa mbere wari usambanye kiriya gihe yego hari abagabo buriya bishwe n'amabuye urumva hari abagore bishwe n'amabuye hari abakobwa bishwe n'amabuye kubwo kwitegeko rya Mose ariko uyu mudamu ageze imbere ya Yesu abamuregaga bose ngo Yesu yarunamye nta kindi yakoze akajya kubera ko urumva Yesu ni Imana yarebaga mu mitima akabona ibirimo muri ba bantu akandiko araye mu kabara akabaciyeho akongera akiyandikira wowe wavuye mu bapfumu ukaburagiye akandika ati amagambo gira ukaburagiye akandika ati wowe si wowe wasambanye n'uyu mugore nubwo urimo umurega ngo tumwice akabaragiye kuko uriya mugore nabwo yari afite uwo baryamanye kandi wasanga uwo baryamanye yararaho ngaho muri abo bantu kubera ko atari yamenyekanye Yesu yarunamutsa buri muntu n'umwe arangije abwira umudamu ati mudamu urababariwe abakuregaga bari hehe igendere n'uzongera gukora icyaha ukundi umudamu arigendera rero aba bantu ubishyize mu bwenge busanzwe apana n'ibya kuvuga ngo abarokore mu bwenge busanzwe bw'abantu batekereza neza uyu muntu uvuga ngo umuntu wakoze divorce niyongere gushaka uwe nabanza atekereza ese koko bibaye ngombwa ko arekana n'umugabo cyangwa n'umugore nabwo akongera gushaka niba atakongera gushaka nta n'ukundi yakwigenza se ko turabizi ari nafite uko bigenza akajye gyari ati ndihangana njyewe sinzashaka ariko ibyo akora tutareba ari byo bikomeye kurusha uwashatse ubu ngubu insengero mu abapasiteri batunze abadivorce benshi batazwe abadivorce batazwe gute babasore bakundanye n'abakobwa bakaryamana bakabakatira bakarekana abo baba bakoze divorce birasibara nka divorce buriye none se ivore reka nkubwire ubundi hari amasezerano atatu isezerano rya mbere ni ry'abantu babiri bakundanye bagirana hagati yabo so ubyemera nk'isezerano irya kabiri ni ryo kujya mu murenge ko ni ryo ribanze abantu bakagwerekeza mukajya mu murenge mugasezerana rya gatatu ni ryo mu rusengero ariko none ikintu gitangaje abantu batinda ku isezerano ryabereye mu rusengero ryabereye mu murenge kuko ni ryo ryabaye abantu bareba nyamara hari isezerano rikomeye kuruta yose isezerano abantu bagiye gushakana baragiranye hagati yabo kandi hari abajya baza noneho rero ubu ngubu insengero zazitunze abantu badivorushije iryo sezerano rya mbere akamukatira agashaka undi akamukatira ku buryo ushaka gusanga afite divorce eshanu cyangwa esheshatu kandi we niwamugireho ikibazo urumva nkubwira ikindi ubu ngubu mu nsengero batunze abantu banze gusezeranya batwise ariko batunze abicanyi bakuyemo inda utabara basezeranyije urumva kubera ko bazi ko kubasezeranya batwite bitemewe barajya ku mudogiteri bayikuremo bagaruke babasezeranye usezeranyije abicanyi barangije kwica imfura ntibazongera no kubona imfura ukundi byarangiye nibagera no mu rugo rwabo bazatangira gupfa yanda yavuyemo kandi nibayipfa ntabwo bazabivuga kuri YouTube nta n'uzabimenya kuko barabizi ko no gukuramo inda bitemewe niba bivuga bazanahanwa urumva
babipfe umwe ati wankuriyemo impfura undatsi wewe wagira ngo dusezerane badusezeranye tayari usange nanone ikibazo kiragiye kigeza ku rwego umugore n'umugabo bashano gutandukana kandi icyo kintu nanuza kimenye harega ibintu tuvugira nabwo ibyo twatwarapfuye n'abagaba kenshi mufite ibindi oya reka nkubwire ivo ibintu abagore baza kuri YouTube bakavuga ibintu abagabo baza kuri YouTube bakavuga akenshi nabwo ari byo babarapfuye ndimo ndatanga urugero muri rusange aba hari ibindi muri rusange ibintu abantu bapfa none se ubu nkubwire abantu ujya kumva ngo abantu batandukanye ngo kubera ngo umwe ngo wenda yanze kungurira igitenge ubwo icyo kintu abantu bagipfa ubwo abantu bapfa isafuri abantu bapfa irido bagatandukana ubwo se urumva bishoboka ugareye gahunda z'amasafuriya ni ukuvuga ngo njye ndimo mbangaruraga mba mvuga ibyabaye bizwi ni ukuvuga ngo abari ibindi abantu babiri bapfuye tutazi hanyuma rero aha ngaha tukazana ibisanzwe biraho rero ni ukuvuga ngo urumva ko abadivorce ni benshi ariko cre uzanye amasezerano agera muri atatu ariko hari muri abo bavuga butumwa banyuze aha ngaha hari abaza bakurizi ndavuga kuri izi YouTube nyine haza akavuga ariko njyewe nubwo uriya muntu twabyaranye dufitanye abana runaka ariko njyewe burya ntabwo twe twarasezeranye njye ntabwo nigeze manika akaboko rwose nta sezerano mfitanye nawe ivo reka nkubwire njyewe niyo abantu mwebwe bajya babatuka ariko njye niyo abantu kanacyo nako yanuka kabiri na muboroka kandi ndi mugenzi wabo nakoze divorce ariko reka nkubwire mushake mwa mwarasezeranye he mushake mwa mwarabanye mudasezeranye nasezerano ryarenga iryo mwahanye bwa mbere urumva nani sezerano ryarenga ku muntu mwaryamanye mukambarana ubusa abantu bajye bemera ukuri mukabyara rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu uwaba ari umugabo wawe uwaba ari umugore wawe kuko mwa mwavanze n'amaraso ahubwo ikintu gitangaje ari nacyo ndimo nkubwira abantu bahise baha agaciro amasezerano yagaragara ya nyuma kandi nyamara kugira ngo bagere kuri ayo masezerano abiri baba babanje isezerano hagati yabo nk'umugore n'umugabo yego n'ahantu wabihungira emera ko watsinzwe nawe uguseka kuko ntabwo abo wa mbere utsinzwe nta n'uguru wanyu umukoze divorce imbere yawe hari abandi bazikoze n'inyuma yawe hari abandi bazazikora ariko banza bemere ko watsinzwe nawe ibyo kuvuga ngo wabyaranye n'umuntu ngo ariko ni mwasezeranye oya ntabwo ari ibyo none se cre wemera ko ubu buhamya koko abadivorce mutanga bushobora ngo gusenya izindi ngo zihagaze bitewe n'ibyo muvugiramo ushaka kuzisenya ariko ushaka no kuzubaka mu buhe buryo mu buryo bwo kuzisenya hari ushaka kumva ubuhamya bwa karere akavuga ati aho kugira ngo nanjye biriya bintu bimbeho reka ntibike nigendere ngende hakiri kare akigendera aho urumva ko birasenyutse kubera ubuhamya bwa mugenzi we yumvise bushobora no kubaka urugo mu bundi buryo hari ushaka kubyumva akavuga ati ibintu karere yaciyemo agatsindirwa aha ngaha njyewe reka nihangane nkomeze kuko iyo ndimo mbaho ubuhamya mpita nanone ababwira ko nta cyiza cyo gusenya nazahura n'ubuzima wenda akarere isaha ahagazemo reka nurize aha ngaha nkomeze nihangane urugo rukongera rukaba ariko benshi mu madivorce baza bavuga ko rwose ubu ngubu nyuma yo kudivorce aribwo babayeho neza kuruta uko barebwa kumwe n'abagabo ariyo mpamvu ngo bishobora gusenya ingo z'abana gute se wabaho neza ni gute ku muryango wawe waba wasenyutse ukumva ubayeho neza kuko aribwo wambara ibitenge byiza baba mu mazu meza kandi mbere abagabo batarabibakorera ivo reka nkubwire ibyo bintu byose hari ibintu bavuga nta mazina y'abantu mvuga ariko hari ibintu bavuga ukabona ni ubugoryi impamvu ari ubugoryi yaba igitenge cyiza wambaye yaba imodoka nziza ugendamo yaba amavuta meza wisiga yaba imyenda myiza wambaye ndetse nahenze nta cyaruta umugabo n'umwana n'abana bawe nta cyarusha agaciro umuryango wawe kuvuga rero ko wambaye igitenge cyiza uri kumwe n'abana utari kumwe na se
na gaciro bifite urabyambaye nkuko abandi babyambara ariko nabwo ari ibintu wakwirata nabwo akwirata ngo nge narekanye n'umugabo none mbayeho neza oya ibyo nuko yagararaho hari n'ubundi buryo abantu bihagararaho kwerako nakunda ubona wabigenze yego aha kare wenda turimo tunagana ku musozo hari umusore washobora kuba cyangwa se umukobwa dukurikiye uyu munsi arimo arambagiza cyangwa se arimo arambagizwa aba bantu barambagize bate barambagizwe bate kugira ngo batazagera batazagwa mu rwobo nk'urwo namwe mwaguyemo aba bantu mbere y'umuntu wo kugira ngo mubane banze umwige umutekerezeho neza ni gute wamwigaho ni gute wamutekerezaho reba zanjye safite urebe kuzazihanganira urebe ya mico afite urebe kuzayishobora hari ikosa twagiye dukora cyangwa n'ubu abantu bakora ryo kubona umuntu ukabona ari binakora bitameze neza ukavuga ngo azahinduka ntabwo umuntu apfa guhinduka yiba ari uguhinduka tuba twarahinduye ba mama na ba mama wacu ariko ntabwo bikunda uyu muntu ubone iyo micubana udashoboye utakwihanganira banze umenye ko nugera iwe uzabona irenze ya yindi rero mu gihe cyo nariho harimo imico itameze neza bihagarikiraho ngaho ukomeze ushakisha kugeza ubonye ubona afite imico muzahuza uzihanganira mu kabana yego aha kare urakoze cyane kubwizo nama uduhaye ku muntu wifuza kuvugisha nimero za ndazipiningaho yego eh asure na hose ya gatandatu tv iracyaba hose yego irahari nyina ariko nkora gakeya nkora nabi kubera nabikoresho sha ivo nuko nyine yego ibiganiro byacu byanakagaruka shalom shalom shalom